Buno ngo Cyusa ngo kuki ataje, kuki atagize gute, Iribagiza araza kunjyanayo. Aho Cyusa ari ntiwumva. Rero Ariko ko Cyusa nawe araza, buriya ntabwo yakora. Imana ishimwe, naze tubakorere ubukwe. Ni ukuri. Iribagiza, naze tubakorere ubukwe rwose, kandi ntiwongere kwiheba, dore ko wihebye cyane. Ariko Ntongere ubundi kurira, Iribagiza, ndagusabye, amarira yumva yahanagure rwose, yahanagure. Imana yakurinze ruriya rugo, yarakoze, irakomeza ikurinde. Ubu nta mpamvu. Inkoni za nyirantambara, inyuro za murumuna we, wumva byararangiye. Ibintu byose burya bigira iherezo. Harahiye! Nyirantambara amenye ko Iribagiza ahari. Ese ninde ukomye kuri Nyirantambara? Rugemana ni Isimbi, ni Papa Cyusa, ni ngiye kumukubwira umushu. Kora subscribe kugira tubane, ndetse nawe utarayikora ayikore kugira nkubwire uno muntu ugiye kumukomye. Harahiye we! Abashu murakoze. Hey, wa uku niko kuri narababwiye ngo ngiye kubaha ukuri. Mana we, ngiye kubabwira byose kuko nigerera kuri teri. Abashu mukore subscribe maze ngo twirire show. Hey, ese Nyirantambara akamenye ko Iribagiza ahari, biri bugende ute? Nibyo byose ngiye kukubwira, amushu. Eko mana, ndabakunda, niyo mpamvu niteretse nkaza nkavuga ati reka nzeme abashu banjye amakuru. He, muri abantu b'agaciro kandi muri abantu bo kubahwa. Rero wowe wakoze subscribe ndagushimiye, nawe utarayikora dufashe uyikore, kuko iyi channel ni iyanyu, ni nayo ibagezaho amakuru ku nzira y'umusaraba. Dore nabonye utwana twagiye turitereka twikina, turangije turavuga ngo Nyirantambara ngo yererererere, kandi ntabwo bigerera aho bari gukina. Njyewe uhagera kandi ubifitiye uburenganzira. Rero abashu ngiye kuyabaha yose kandi mbabyemerewe amakuru. Hey, ese we murakoze, amakuru yose ngiye kuyabaha. Abashu, ese bino bintu Iribagiza arabyikuramo gute? Umushu, aho ntiwaba wagize ubwoba? Humura, wigira ubwoba umushu. Mana we, Iribagiza, baravuga ngo uhagarariwe n'ingwe aravoma. Ese koko aravoma umushu? Hey, byose byose ugiye kubibona muri iki kiganiro. Iki kiganiro ntabwo ari kinini ku buryo ki utakireba kirangire umushu. Ariko Mana, ndabikundira, ni ukuri kw'Imana. Ese koko batangiye baganira ko Iribagiza agiye gukora ubukwe? Ese koko yaba agiye gukora ubukwe abashu, cyangwa ubukwe buzapfa? Ese Nyirantambara we umaze kumva bino byose, Nyirantambara akaba akozweho n'umuntu, abana bagiye barababeshya ku mpande n'impande. Nta yindi channel uzasangaho ibi biganiro, ni iyi channel yonyine izajya usangaho ibiganiro by'iriya nzira y'umusaraba, kuko niyo ibyemerewe kandi by'ukuri, ndetse ikumara amatsiko, bimwe twita kubabonjesha cyangwa kubasogongeza abashu. Ese we murakoze, namwe nimumvugire ngo murakoze. Nta yindi channel rero usibye iyi ngiyi. Iyi channel ni iyanyu, ntabwo ari iyacu. Nimuyubake, mukore subscribe tugere ku 10,000, ndetse tunabirenze, kubera ko ari iyanyu. Arega ntukagere ahantu ngo ugende nawe udakozemo. Gukora sub ntabigoranye. Rero ntabatindiye, ibyo baganiraga mwabyumvishe, ni no mpamvu mbashyiriyeho kano kavidewo. Impamvu nyamukuru nsizeho kano kavidewo, abana nagiye nsanga batangiye kubabeshya, mpita mvuga ati reka nkorere abantu banjye videwo, kubera ko ari abantu b'agaciro, abana bareke kubabeshya. Mbibutsa neza ko nta kundi kuntu ushobora kwirinda bano bana bakubeshyabeshya ngo inzira y'umusaraba irasohotse igice runaka. Nta kundi ushobora kubirinda, kubera ko ugura megabyte nyinshi n'amafaranga menshi yawe akagenda. Nta kindi kintu ushobora gukora, ni ukuvuga ati njye ngiye gukora sub kuri iyi channel ndi kubabwiriraho, ndetse na Big Family TV, ya channel yacu nkuru inyuraho filime honyine, notification ikajya ikwigereraho ku gihe, utiriwe ujya gushakisha, amafaranga yawe agashira episode itarasohoka. Ibibazo twari dufite byarakemutse. Filime mugiye kujya muyibona saa 5, nta handi muzajya muyibona. Kuva saa 5 kugeza saa ngahe muzajya muba mwayibonye, kandi mujye muryoherwa. Rero njyewe nababwiye ko ngiye kujya mbabonjesha, kandi muri abantu banjye, nkabasogongeza, nkabumvisha utuntu twiza. Abashu, abasharega, ndabakunda. Ni nayo mpamvu twasizeho channel yo kubwira abashu bacu amatsiko tukayabamara. Arega abashu muri abantu b'agaciro. Rero tudatinze, Nyirantambara murabona neza ko abana bagiye hariya barababeshya ngo ni Rugemana cyangwa n'undi runaka. Nyirantambara yakozweho n'umukobwa we Isimbi, yari agarutse mu buryo runaka. Ese uratekereza kuko byagenze uti? Binjiye mu nzu se? Cyangwa ngengeye kukubwira ngo ntabwo bigeze binjira mu nzu, kuko iyo batinjira mu nzu ntabwo byari kuba ari byiza. Ahubwo kubera ko mukeba wiwe yari ahari, yahise afata umwanzuro, aravuga ati: "Reka ngende njye kubwira umugabo wanjye yuko mukeba we ari kumugambanira, ko ubukwe bugiye kuba." Ese mama Kanyana we haracura iki di? Ese nagera mu rugo si faya ibi byose? Mana we, mama Kanyana, Imana mutabare, musengere mama Kanyana atagerayo Rugemana yakinze. Nubwo ari umugore w'isezerano, ntabwo bivuze yuko atamukingirana. Abashu murakoze. Rero ushaka kudutera inkunga, cyangwa ufite inyunganizi, cyangwa ushaka kwamamaza, ndetse n'ikindi cyose, ibikorwa byawe aho byaba biri hose, ku giciro gikeya, nubwo waba ukora ibikorwa bitoya, twakwamamarize kandi bikazamuka, nubwo yaba aribwo ugitangira. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri izi nimero tugiye kukubwira. Kuri WhatsApp yacu dukoresha 0788975237. Kuduhamagara ni 0794406355, 0794406355. Turabakunda cyane. Dusubire mu biganiro byacu bya mukanya, kuko muri abantu b'agaciro. Niyo mpamvu mba niteretse nkavuga ati: "Ba bana bareke kubabeshya, inze mbaho ukuri kw'ikintu cyose, mutikanga mugakuka imitima," kuko turabakunda. Bye bye, ciao ciao. Mba numva ntabasezera abashu. Ese we mwa.